kuko nari mbayeho mu buzima bwo mu muhanda, nari umuzunguzayi. Imba umucuruzi w'utuvoka kugira ngo imibereho yanjye igende. Aba ni bamwe mu bagore n'abakobwa bacururizaga ku mihanda, bamwe bazwi nk'abazunguzayi, ariko nyuma yo kubona ubumenyi bujyanye n'ubukorikori, ubu bakora ibintu bitandukanye birimo ibikapu by'abagore, imyenda y'ubwoko butandukanye, imitako n'ibindi. Ku nshuro yaryo iya 20 iri murikagurisha mpuzamahanga ribera hano mu Rwanda, hari abantu batandukanye baturutse mu ntara, mu turere dutandukanye tw'igihugu baje hanga kumurika ibikorwa byabo. Kuri bo bamwe bakabavuga ko ari ku nshuro ya mbere bafashe ku madolari, ibintu bavuga ko bishimiye, ndetse yewe bakabavuga ko mu iterambere bakataje. Byakira neza cyane kuko hano muri exposition umuntu agenda ahura n'abantu batandukanye. Twageze hano kuri stand yacu, hagiye haza abantu b'abanyamahanga bakatugurira. Iyo uraha kuri stand ukabona nk'umuntu w'umuzungu ahagaze kuri stand yawe, mu by'ukuri uba wumva hari ikizere wihaye, kuko hari abantu benshi bo hanze bagiye baza bakagusaba nka nimero, babonye akantu bagashimye, baduhaye amakomande menshi atandukanye. Wajya kubona ukantu umuntu agwaye komande nyuma y'iminsi 3 ukabona wa muzungu aragarutse, komande yo urayimuhaye. Tugurisha amafaranga menshi, twagurishijemo n'amadolari. Twumvishe ko ari ikintu rwose mu by'ukuri gifite ahantu kitugejeje, biradushimisha cyane. Nageze ahangaha i Kigali, nari narahageze rimwe nabwo ngenda ntega imodoka ntitira, ariko ubu ngubu umuntu w'umubosi twakandagirana tugatega. Uyu murimo wanjye gukantera kwihagararaho ko nkomeye, kuko abazungu barazaga bakatubaza, umuntu yaraje aratugurira n'umunyamahanga abaduhaye amadolari. Sinari narigeze nyabona, narayumvaga gusa. Nahise numva nikanze bati amadolari, nibaze ukuntu nzayacyura. Abagenzi banjye binaha i Kigali bahamenyereye, banyemerera kuyamvunjishiriza. Ubu ngubu naratinyutse, nabonye byinshi binkomeje, numva nzashishikariza urubyiruko rwanjye tugatera imbere, tutabashe gucupira, tukizamura cyane. Maze kugura amataburo agera muri 3, maze no kubona abandi nkorera amafoto 2, umva ni inyungu. Ikindi nagiye muguka cyane kumenya ukuntu nakwakira umukiriya, ngenda mbona mu bantu benshi hano ukuntu bagenda basanganira abakiriya akabasobanurira neza. Ibyo nabyo nagiye mbyunguka cyane, none no kumenyana n'abantu cyane. Abantu bajya batwara nimero zanjye, nyambahereza utu nimero, aza kutureba ngamuhereza ka nimero akagatwara. Abandi tuzagenda tuvugana ubwo abo ngenda mpereza nimero. Umva ni inyungu nyinshi cyane ngenda mboneramo hano. Usibye kuba uru rubyiruko rwahoze rucururiza mu muhanda rubona amafaranga n'amadolari, muri iri murikagurisha baravuga ko barimo kuhabonera ubumenyi butandukanye ndetse no kumenyana n'abandi. Urubyiruko nzarushishikariza gutinyuka umurimo wose w'umwuga. Umwuga ntusaza. Nuwaba yarize avuga ngo mfite diplome ubu bucokori sinabwiga, nzabimukundisha, amenye ko bimusobanura bikaba byamugeza n'aharuta akazi ka leta ashoboraga gukora. Umaze kugezaho amafaranga n'iki wenda ugereranije nko kuri konte niba unazigama? Kuri konte yanjye hari reserve y'ibihumbi 100, andi ngenda mbona muri ubu bukorikori bwanjye nyashira mu bikorwa kugira ngo bikomeze bimbyarire inyungu. Turateganya yuko muri koperative yacu twazagira natwe tini namba, ku buryo dushaka kuzajya dutanga imisoro ya leta, natwe leta ikabona yuko turi urubyiruko kandi tuyitisha amaboko. Ni ukuvuga ngo iyo ufite tini namba ugatanga imisoro ya leta, ya misoro utanze yubaka imihanda, ikubaka amashuri, natwe nicyo kintu niyo ntego yacu dufite kugira ngo tuzayigereho. Aba bahoze bacururiza mu muhanda bavuga ko bafite intego yo gushishikariza urubyiruko gukura amaboko mu mufuka rugakora, bagakorera mu makoperative ndetse bagatanga imisoro ituma ibikorwa remezo byubakwa. Biteganijwe ko iri murikagurisha mpuzamahanga ririmo kubera i Kigali rizasozwa kuwa 3 w'icyumweru gitaha, rikaba rimaze kwitabirwa n'abantu bagera ku 200,000. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, Kigali.